Ibindi ni imikorere yacu muri rusange, serivisi ahantu hose uko zitangwa, uko zijya. Abantu bakora batyo baratudindiza. Nitubamenya, ariko nuko ari benshi rero, ugasanga wicaye hariya usabye ikawa, n'abaza bakakubaza ishyushye, ikonje. Bakubaza ngo uti ni ikawa isanzwe ishyushye, ariko mushyiremo n'amata, akagenda akabura. Ubu ndavuga ibintu bimwe mbona n'abantu baba bavuga buri kanya, akagenda agahera pe, iminota 15, 20, utegereje ikawa, bakubaje niba ushaka ikonje cyangwa ishyushye, ariko bababwiye gushyiramo amata, amata akabura, n'amata yabuze ntibakubwiye. So niba wicaye aho utegereje izakamwa, bakohereza ku isoko mukajya gufata, bitubamo murabizi ahantu hose. Ubwo si byo, ni urubyiruko nyabaki rumeze rutyo. Oya, n'imigendere ukuntu bagenda yikurura. Hari aho nagiye rimwe, ariko hashize igihe, ni uko mbona n'ubu ngo biracyabaho, byarantangaje. Nagiye ahantu twajyaga dukina tenisi, abantu bamwe hano barabizi, kera hashize igihe. Turangije twicaye turuhutse, tubanza gushaka uwagira icyo atubaza dushaka, arabura. Turahamagara, mushobora kuza kugira icyo muduha, ariko haza umukobwa mwiza ugenda neza, aza afite opena mu ntoki, araza aho azatugereraho, yaba mbonye arahamenya, arampobera, araza. Arabanza arampobera, ndetse agomba kutuzunguruka twese aduhobera, n'abandi turi kumwe bose yabanyuramo. Ntabwo ariko se wa mwana we, turashaka ibyo dushaka, waba ari ibyo duha ibi. Erega byasaga nk'ibyarangiriye aho ngaho kuduhobera, tugeze aho twarambiwe turahaguruka turigenda. Ubwo urumva umuntu nk'ubu yangirije abo akorera, natwe twari turi aho dukwiye kuba dufite ibyo dushaka twishyurira, natwe ntacyo yaduhaye, twese tuviriyemo aho ari aho. Ubu koko mwumva, ariko se mwe noneho sosiyete, igihugu mushaka kubaka cyaba kimeze gite? Ni ikihe?